Iki si cya gitipe cyatwimye irayiti. No si Sam. Niko bamwita Sam. Ubu ngubu ngiye kwa Karori kumureba ngo ngurire agacupa. Sasha, ubwo ubundi wowe Turaza. Byibura wahise ubyibona. Ese kandi n'amapantaro ajyana ibirete. Wajya buretse iyo rayidi warayiriye urayimara. Yewe, musanze nihutaga. Oya, ni ibyanjye kuko cyagiye waranyimye ku musigiti birambabaza, njya kwisabira inyama ntiwandaburije ngo sinzi umusilamu. Ubu uretse ndaje mu musigiti. Ariko reka banze nkuba twebwe tuze ngo Si tuze si gusangira wa- irayidi, sibyo? Njyewe yaratumye batampa inyama ngiye kwisabira. Wavuze ko nakoze mu muceri se, intoki babe baziciye aha ngaha. Ubu se wari uzi ko tutazongera tugahura? Mbere wumva ibyo abantu bakubwira, ibyo abantu bakubwira. Oya, wikwitozwa ubuti, wikwitozwa ubuti. Ingofero yanyishyuye. Wikwitozwa ubuti. Tubwire umunsi w'irayidi harya hari Ejo. Hari ejo. Imvura se niyo turi? Oh, umuntu arakubwira. Imvura niyo tuba tukumva. Ubwo rero wari wambaye amakanzu n'amagano n'amagofero, wanigirije, watwiriye, uzi ko tutazongera tugahura. Karanabyibushye se, karaburungushira nk'umurwayi wa sida do. Sawa, nanjye musanze hano nari ngiye kujya. Ujya he? Unyiwe wowe unyima inyama n'ubundi. Sawa ubwo. N'ubundi hari igihe wasanga ari n'ikibwa mwe Oh, mwabazana wagira ngo n'uwamenya ntituzahura. Imana ikavuga ati niwe Wagira ngo uziryaho. ntituzahura. Ese ubundi ubona 25 zitazagera? Ziba ziba kuri 25 z'ukwa kangahe? Washakaga Ngo buki njye ntabwo wabona. Gusa warabyibuye. Washakaga iki? Inyama. Ko wabiriye warabyibuye. Wowe washakaga iki? Umuceri. Wowe washakaga iki? Azumva atari umuceri ni nkuko ari kinamva n'abashaka. Umuceri. Umuceri na Wipira uzi umuceri w'ipirawu baba bafite mwana. Mwana. Iyi si inyama zanjye watumye batwara. Washakaga iki? Washakaga iki? Nusajya mu Washakaga iki? Ariko byararangiye, ntacyo Washakaga ufite ngo inyama, urabiduha. Washakaga pira harya ni pirate, ni pirawu muri pirawu. Wowe wagashaka iki? Umuceri n'inkoko byose. Mwana, ubwo urabiduhaye. Mwarabibonye, mwarabibonye. Waryaga nk'uwicariye umwobo, twari kubibona. Hano hari ikiraro hazi Mwana, cy'inkoko. ubundi uri guseka nawe. Hano hari ikiraro. Ubundi uri guseka nawe. Iyi ngo kiraro ki? Ese ubundi baraseka mukubita? Ariko umuntu ngenda abona ari Aha nabanza dusobanurire. Aragusobanurira kangahe? Gusa arabiguha. N'ibirayi byari yabaye baba bati mwabaje amatuziranye tuze kuyivoma, wari uzi ko bitazakugiraho ingaruka? Yabereye he? Ubwo ni muri wese se, ntabwo ari nyoko, ni uwa se. Kugira ngo ni uwa bene wanyu. Ni uwa nyoko. Ni uwa bene Ni wanyu. uwa nyoko. Ubwo rero ndi kumva hano, urabona ahantu ntuye nta kiraro cy'inkoko kihaba, nta n'uruganda rw'umuceri haba hano, nta n'ubwo ari naho numve, Gature mu nta n'ubwo hariho wahembe. uruganda rw'imiceri Gature mu nawe se wowe bororeye inkoko, nawe pirawu se waba niba na pirawu. Gaparanga urugo Gature rugo warugo. Gature mu Ahasigaye wahembe. rero. Iyo umuntu akubwira, mwana, Ujya ugira ikinyabupfura. Ahasigaye. urengereyemo ukagira ngo umuntu ntabwo yagukubita. Oya, ntabwo byakunda. Fatira nywere. Wari uzi ko bitazakugiraho ingaruka? Fatira nywere, fatira nywere. Ufite umushenzi. Hari ibi narimo aritiranya. Fatira nywere. Kubita imbwa. Uswe nawe ukubita ukava ku kibanza. Kubita muri aya mantuze. Umuceri mu rugo urahari, mu rugo urahari. Yamena yamena. Nakumena ibirayi. Gende rero ubite. Urashaka iki? Ipirawu. Ipirawu hano si ku ruganda. Urashaka iki? Nijye ntabwo watumye batamenya. Urashaka iki? Urazinsubiza ibiro biri. Urashaka iki? Ndashaka inyama zanjye. Inyama, inyama. Iki ni igiki? Nazo ni inyama. Wowe? Mwana, hari ibintu urimo uritiranya. Umuceri Umuceri, uruganda urahazi. Nari nzi ko ugiye kuduha none nta mendero kugira ngo wiru. Indango ya ko Ese ubundi wakubaga? Indango ya ko Waretse nkakubaga. Ubundi. Noneho urazi natwe tugiye gukora irayidi yacu, wumva se? Tugiye gukora irayidi yacu yanjye n'uyu nanjye. Yego. Ariko iyo rayidi nta nkoko ntaki. Ubwo nyine inyama twazaboneka, inyama zaboneka, hirwa mujya muri byinshi se. Nose nyuma yo kwimira yindi wazi no gutambuka. Ndibutse. Ibutse iki? Ndibutse. Ibutse iki? Uretse. Wowe uratinze abantu. Hari akantu ndibutse. Iki ndumva icyo wamusenze. Ubwo cyo kuri murazi akundi waturebeye ngo tukakwereka ikintu dukoreye no munsi. Mwana, hari ibintu ari Simurajya wagumya hano. Wamuzana iki? Yasaze, yakuze. Hari ibintu uri muritiranya. Umuntu yakukubita, umuntu yakukubita ukajya kwa muganga. Ica imbwa. Ibintu rwose byo kubimukira. None se ubu ngubu tuzarindira undi mwaka. Genda uzane nushaka ubishyushye. Uruzi itariki nk'iriya izongera kugera vuba. Ni bosi washutse. Aragushuka nyine. Uzongera kwibaragura. Ni bosi washutse. Uzongera kwibaragura. Reka, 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 reka. Oya, oya, ibyo bintu Kuko wari umuyaye. bizasubira. Wari umuyaye. Haguruka. Wari umuyaye.